tubahaye ikaze kuri Shiro TV mu kiganiro Make Her Smile. Uyu munsi twakoze igikorwa cyacu cya mbere kizajya kiba buri kwezi kitwa Make Her Smile with the Pad. Twasuye abana b'abakobwa batuye mu gace ka Bishenye, aho twagiye kutuma bishima natwe ndetse batumye twishima ko kubabona baseka n'izo ngufu zacu. Nanje ibimbonye biranunguye ndishimye cyane kandi namwe ndabashimiye. Bashimiye Imana mwatugeneye ndabishimye cyane. Nanjye ubu ngubu ngiye kuzaza mbonye ibikoresho by'ishuri ubu ngubu ngiye kwiga nsizeho umwete ndebe ko nanjye naza n'amanota meza. Ibyo rero ndabibashimiye. Ndishimye uyu munsi turarya. Nishimye ko uyu munsi turarya kandi nzajya ku ishuri nsa neza. Nanjye ndifuza kubwira abandi bakobwa ko bajya bitwara neza nabo bakabona imfashanyo mwiza. Thank you.
Nje mwaka wa gatatu ako nabushoboza nongiye kunamwe kujya mu mwaka wa kane ariko mbonye umuntu uzanderera mu kwezi kwa munda nanjye nkajya kwiga imashini nkiteza imbere nk'abandi bakobwa mbese nagiye narimaze igihe wenda nabona ubundi bushobozi bwo kwanda nagiye nko mu mihango wenda nkambara nk'ibyo bindi bisanzwe ariko biranejeje kuba ntajya mu nzira nta pfunwe mfite uko yagiye nikekaga yuko naba niyanduje wenda abandi bana bakabanze. Turishimye ku iki gikorwa mukoze, turishimye turanezerewe abana bacu kuko mubashyigikiye haba mu makayi haba mu cyo kurya bajyaga bajya no kwishuri batariye bakiga nabi ntibiga neza nta makayi ntaki baravuga bati ubu noneho turagira mu rugo turya iki ariko Imana ishimwe namwe mbashimiye Imana Imana ibahe imigisha babonye icyo kurya babonye isabune yo gukaraba babonye isukari ntibanywaga cyayi n'imuceri ntibayo baheruka ntabwo babonaga none Imana ishimwe murakoze none abana bacu bagiye gukomeza bige kuko babonye n'icyo kurya mu bashyigikiye Imana ibahe umugisha turanezerewe biratunejeje natwe turabibashimiye Imana ibahe umugisha kubw'iki gikorwa kandi Imana izakomeze ibashyigikire urukundo muzarohorana
Umva ndababwije ukuri ndishimye ku mutima haracyeye ku buryo utabibona. Mbabwije ukuri ubu n'udukayi nari naguze nari natugabanyije abana twanze kubakwira. Ariko ubu icyo nshimiye Imana ikibazo cy'umwe kivuyeho isabune irabonetse n'abandi bazagenderaho ibyo kurya biziyeho Imana ihabwe icyubahiro aho mukuye izahashyira ibindi. Umva nababwira ngo iki se ko nahera none nkageze ejo n'ejo bundi reka turekeraho naho ubutaha mbese.